Iyo uba ifi wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari wigeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umurizo. Iyo uba ifi wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari wigeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umurizo. Iyo uba ifi wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari wigeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umurizo. Iyo uba ifi wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari wigeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umurizo. Iyo uba ifi wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuri. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuri. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuri. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuri. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umurizo. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umurizo. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umurizo. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umurizo. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuriro. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuriro. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuriro. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose. Ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuriro. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, Wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose, ushimira Imana ko itakugize iki? Itakugize ifi. Ushimira Imana ko itakugize inka. Ushimira Imana ko itakugize itungo. Hari ugeze kuririmba ngo ntabwo yandemanye amahembe cyangwa se ngo indemane iki? Umuriro. Iyo uba ifi, wa mugore we, wa mugabo, iyo uza kuba ifi, abakire baba barakuriye. Uyu munsi mba nakuriye, ariko shima Imana ko utabaye ifi. Muri iyi minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, mukomeze mushimire Imana ko itabagize inyamaswa, ko itabagize amatungo. Ubu muba muriwe, ibibazo biba bikomeye. Iyo usanga iyi fi ari ingore, ni ukuvuga ngo umugabo wayo cyangwa se umugabo aba abaye umupfagabo, noneho abana bakaza kuba imfubyi. Rero dushima Imana ko itatugize inyamaswa, dushima Imana ko itatugize amafi. Nitumara gushima Imana, tumenye icyo Imana idushakaho. Wa mugabo we, wa mugore we, ni ugushimira Imana mu bibaho byose, ushimira.